Blog Talk Radio. Baradishakwe inshuti zacu banyarwandakazi turabasuhuje. Uyu munsi dufite ikiganiro twise Amerika n'Ubwongereza bati twibuke jenoside yo mu Rwanda tutavangura abayizize. Muri iki kiganiro turi kumwe na Dr. Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nagira ngo mbere yuko nkomeza ikiganiro mbanze numve niba yageze muri studio, niba twumvikana neza. Dr. Theogene Rudasingwa, uranyumva neza? Urahora komeye? Ndakumva Sixbel, mwebwe murakomeye? Turakomeye cyane, nizeye ko namwe mumeze neza nubwo ku isi nyine hari iki cyorezo, ariko hirya no hino abantu barasa naho bariho bibagirwa ko kiriho. Aha, yewe hano kiracyabandanya ubu nyine nk'uko ubizi. Ubu tumaze kurenga 100,000, sinarebye uyu munsi umubare uko uteye, na miliyoni irenga 1,600,000 cyangwa 700, sinibuka neza uko nabibonye ejo. Biracyabandanya, uretse ko ubu ngubu uyu munsi hano muri Amerika hari izindi mvururu zikomoka ku mwirabura wishwe n'abapolisi. Ubu rero hakaba hari imvururu hirya no hino muri iki gihugu. Ntabwo umwuka rero umeze neza, ni nkaho dufite intambara ebyiri duhanganye nazo. Ndumva bitoroshye ku bya corona, byo ni isi yose, naho kuri ibyo by'izo mvururu byo numva ari ikintu cy'umwihariko. Ariko rero ikibazo cy'abirabura muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ikibazo kiremereye cyane, ni ikibazo kiremereye. Yenda wa mugani byazaba byiza umuntu biganiriye rimwe kumwe n'abantu bamenye ko kuba muri Amerika bidahagije kugira ngo umuntu abe ariho neza yisanzuye, kugira ngo abantu bamenye ko hari n'abantu babaho bahanganye na za leta kandi zivuga ko zateye imbere. Ndagushimira ko wabonetse muri iki kiganiro duteguye vuba, cyane cyane ko ari ikiganiro gikurikira ibyatangajwe n'intumwa no kuvuga ambasaderi b'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu muryango w'abibumbye, hamwe na ambasaderi w'Abongereza mu muryango w'abibumbye, bigasohoka ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu. Nyine nibyo bashyikirije inama rusange y'umuryango w'abibumbye ku kibazo cya jenoside yo mu Rwanda, cya jenoside yakorewe Abatutsi. Nyine kuwa 20 Mata mwaka wa 2020, abo ambasaderi koko bandikiye inama rusange y'umuryango w'abibumbye bavuga ko abazize jenoside yo mu Rwanda atari Abatutsi gusa, kandi ko n'abandi bagomba kwibukwa. Ni ubwa mbere ibi bihangange byashyigikiye leta FPR-DMA byerura bikavuga ko bitemera inyito Paul Kagame yemeje amahanga. Ishyaka Ishakwe rirabivugaho iki? Ibyo nibyo Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru w'Ishakwe Rwanda Freedom Movement, agiye kudusesengurira, akatubwira izo mvugo zihatse n'ingaruka zishobora kugira kuri politiki ya jenoside yo mu Rwanda. Aributsa kandi ko muri 2014 yandikiye abayobozi bakuru b'ibyo bihangange
abereka ko inzira bashyigikiramo u Rwanda izateza izindi ngorane mu gihugu niba badahinduye ngo barebe abarengana mu gihugu nabo bumve ijwi ryabo. Niba bampatse ibihugu bakangutse ntibakangukane ishema n'isheja maze baharanire ku mugaragaro ko abishwe bose bazira ubwoko bwabo bibukwa nta vangura. Kandi nagira ngo nanabwire abatwumva ko Dr Theogene Rudasingwa ibyo bintu ntabwo byanditse muri 2014 gusa, no muri 2011 icyo kibazo yakigarutseho yerekana ko politiki yo mu Rwanda mbese ari politiki ishingiye ku ivangura, kandi ko n'ibibwirwa amahanga ari ibintu byinshi byo kubeshya kugira ngo abantu barebwe neza kandi mu by'ukuri ibibazo biremereye igihugu bititaweho. Hari igitabo yanditse, sinzi niba tuza kubona umwanya wenda ku buryo yakivuga mu magambo avunaguye cyane rwose akagira icyo akibwiraho abantu. Igitabo nazirikanyemo ijambo ngo Healing a Nation. Ni ikintu gikomeye cyane, ni nko komora igihugu cyakomeretse. Ni ikintu gikomeye mu by'ukuri. Iby'ibi bihanganye biriho bivuga ubu ngubu, iyo ugiye usesengura ari ibyo Dr Theogene Rudasingwa yavuze mu nyandiko, ibyo yanditse mu nyandiko bigaragara nyine, ibyo yavuze mu biganiro ndetse n'ibiri muri ibyo bitabo yanditse, niyo unanasesenguye n'ubutumwa bwe nk'umuntu umurideri ubundi agira umurideri afite ubuhe murongo, usanga icyo kibazo kiri mu bibazo byamuhagurukije akavuga ati ntabwo hakwiye kuba akarengane mu gihugu cyanjye. Ntabwo yagize amahirwe nyine yo kukibamo igihe kinini, yahunze inshuro nyinshi cyane, ahura n'ibiza cyangwa se muri iyi minsi ishize hari akantu yigeze kutubwira avuga ati nyine ubuzima bwanjye nagiye nyura mu bintu binyuranye, yenda yagira icyo bivugaho. Nyine ugasanga ubuzima bw'umuntu koko ni ibintu bigenda bigenda, ugasanga umuntu ntagize amahirwe yo kugira ngo atekane avuga ati ndi mu gihugu cyanjye ndatekanye, nzagisaziramo meze neza. Nagira ngo rero ntatinze mpe ijambo Dr Theogene Rudasingwa atubwire mu by'ukuri, yenda se yabanza akatubwira mu magambo avunaguye abambasaderi b'ibi bihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza, ubwo butumwa bwabo buravuga iki? Ese ubwo butumwa buje busubiza ikihe kibazo cyari cyabajijwe? Kandi ikindi kigaragara ni uko kugira ngo byose bizire umunsi umwe, birumvikana ko ibyo bihugu bishobora kuba byari byabiganiriyeho, noneho abambasaderi babyo bagatangira ubutumwa bwabo umunsi umwe. Ubu butumwa bwabo buteye bute? Buje busubiza ikihe kibazo? Dr Theogene Rudasingwa. Murakoze cyane. 6D uracyanyumva? Ndakumva neza cyane, nizeye ko nanjye unyumva neza. Ndumva ibintu by'umuyaga byabaga iwawe aho ngaho, ndumva byaracecetse, banza warabiboneye umuti. Okay. Yaba ari amahirwe ni ikoranabuhanga. Ni ikoranabuhanga ryo mu rubingo, niko bimeze. Niko bimeze. Mbaze ngushimire kandi nshimire na bakunzi bakurikiranira ibiganiro byacu, mbasuhuza kandi nanone nkomeje kubifuriza amahoro mu bihe by'ibi bibazo turimo bya COVID, kandi mbifuriza nyine gukurikirana iki kiganiro neza. Mu gutangira byabaye ngombwa ko dukora iki kiganiro huti kubera ko aho ubwo ndagira icyo mbivugaho bisohokeye izi nyandiko abambasaderi b'ibihugu bandikiye umukuru wa Assemblée Générale, perezida wa Assemblée Générale ya Loni. Hanze ngira ngo urakurikirana, hari abantu benshi uzi ko nyine duhora, kubera ko twakubititse abanyarwanda n'igitoya n'ikinini bije, bisa nkaho biduha icyizere kirenze icyo biri butumarire, kuko urabona hanze hari abantu basa nkaho bavuga ko twabonye intsinzi,
ariko nibyo hari ababyina baravuga ati twabonye intsinzi, ndetse hakaba n'abavuga bati uyu ni umusaruro nyine w'ibintu by'akanya gatoya, abantu ntibumve ko mu by'ukuri ibi ngibi bishobora kuba binaturutse ku kazi kakozwe mu gihe kirekire, ugasanga nyine abantu banyurwa amanuma kuko ako kanya bakumva ibintu byarangiye byatunganye. Nibyo rero kuko nibyo ni ibintu bifite ireme, ni ibintu bifite aho biturutse, ariko cyane cyane ni no kubireba muri context y'urugamba abanyarwanda barimo n'igihugu cyacu ndetse n'ububuga mpuzamahanga. Ibyo rero nibyo bidusaba yuko twagerageza gusesengura tukareba neza icyo bivuze n'aho biganisha uru rugamba turimo rwo guhindura ibitagenda neza mu Rwanda kugira ngo amaherezo tuzagire amahoro n'agahenge. Icyo rero izi nyandiko uko ari ebyiri uvuze zerekana mbese pozisiyo nshya ya Amerika ndetse n'Ubwongereza, byaje biherekeje mbese icyemezo cyagombaga gufatwa muri Assemblée Générale ya Loni. Ni inama nkuru, ubwo niko tuyita 6 ngira ngo mu Kinyarwanda, Assemblée Générale ya Loni. Ni inama rusange y'umuryango w'abibumbye. Inama rusange y'umuryango w'abibumbye. Yes, niyo ngiyo rero yafashe icyemezo, yaje no gufata icyemezo iyo tariki 20 z'ukwa kane muri uyu mwaka 2020. Nagira ngo nasabe ko abanyarwanda wenda tuzabikwaho gahunda icyo cyemezo cyafashwe ni ngombwa, kuko ni ikintu mu mateka yacu n'amateka y'isi tugomba kumenya, abanyarwanda cyane cyane bakakimenya. Icyo cyemezo kiri mu ndimi za Loni, ariko kiri mu rurimi ibyo mfite mu Cyongereza, ubwo n'Igifaransa kirahari. Icyo wenda twakora ni ukureba ko tugihinduye mu Kinyarwanda kugira ngo nacyo ikindi gihe wenda 6 wazanafata n'umwanya ukaribasomera wenda mu Gifaransa no mu Kinyarwanda, kuko abanyarwanda benshi nibura izo ndimi barazivuga, kuko ni ikintu cyerekana uko FPR-DMI ibona abanyarwanda, uko ibona u Rwanda mu by'ukuri, kandi ibyo ubundi nibyo twita ideology, ndetse n'ukuntu abantu babona isi, n'ukuntu basobanura imibereho yabo, n'ukuntu babona isi muri rusange. Ubundi nibyo burya ideology iba ishinzwe, ni ukuntu ubona ibintu. Kuko iyo urebye icyo cyemezo cyafashwe na Assemblée Générale, iyo nama rusange, kandi iyo nama rusange ibamo ibihugu 193 byose hamwe, hakabamo mbese na Vatican ndetse na Palestine itaraba igihugu cyemewe, ariko bibamo nka observers, nk'indorerezi. Icyo cyemezo cyafashwe n'ibihugu 193 byose, yewe harimo n'Abanyamerika, hari n'Abongereza. Ni ukuvuga ngo nubwo Abanyamerika n'Abongereza batoreye icyo cyemezo, ariko nibura bo nk'ukuntu nyine nibyo dushaka kuganiraho, nibura bo baravuze ngo nubwo twanze gukoma rutenderi ariko dore uko twebwe dutekereza kuri iki kibazo. Urumva cyari icyemezo cyafashwe cyane cyane cyari no ku nyito y'uwo munsi, ngo ni umunsi 6 wamfasha gusobanura uwo munsi, bawitse muri iyo resolution bawise the international
International Day of Reflection on the 1994 genocide against the Tutsi in Rwanda. Ni ukuvuga umunsi mpuzamahanga mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga umunsi mpuzamahanga wo kwibuka nako wo gutekereza kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. Yes. Urumva nicyo ngicyo cyane nicyo ari abanyamerika n'abongereza nyine bagombaga nubwo batoreye icyo cyemezo, ariko bagomba kugira icyo bakivugaho kugira ngo n'uzajya usoma iki cyemezo ajya gifatanya n'ibyo abanyamerika bavuze n'abongereza bavuze. Ni ukuvuga ngo muri abo bantu bose ibyo bihugu byose bikoze iyo nama rusange, ni ibihugu bibiri byabonetse byo kuvuga icyo bitekereza kandi bivugisha ukuri. Ibindi bihugu byose wenda turaza kubivuga no mbere yo gusoza, harimo n'ibihugu byo muri Afurika byose uko ari 54, harimo n'ibihugu mu karere iwacu birimo n'ibidakundana n'u Rwanda n'iyo regime n'ubwo butegetsi bwa Kagame, byose byatoye yuko ibyo bintu nk'ukuntu ubutegetsi bwa Kagame bubyifuza ko ariko bigomba gufatwa, icyemezo kigafatwa gityo. Nagira ngo mvuge mu bintu bibiri, ubwo uzabishakira umwanya 6 kugira ngo iyo resolution abanyarwanda bayimenye, kuko rimwe na rimwe twirengagiza ibintu, amaherezo tukazafatirwa mu mugozi ngo tuzananirwa kwigobotora kubera ko ibintu byaduciyeho gusa, wenda tukajya aho ngaho kuri internet tukishima. Ubwo hagomba kuba hari abantu banyweye za divayi banywa barishima cyane ko habaye intsinzi, nyamara uyu ni ahantu abanyarwanda bajishwa kuzigobotora bikazaba ingumi. Kimwe mu byo bavuga ni ukuvuga ngo, kandi uko urebye imvugo n'inyito y'ibyo bintu byose bikubiye muri iyo resolution, ni ibintu byerekana uko FPRDMI uko yabayeho kuva muri 1994 ifashe ubutegetsi kugeza kuri aya magingo, uko ikora, uburyo ikoramo n'uburyo izakomeza gukoramo no mu minsi iri imbere, ari byo byerekana ikibazo duhanganye nacyo, uburemere bwabyo. Kimwe muri ibyo ngibyo mu ngingo ya 7 iyo resolution iravuga ngo ndimo ndakireba neza uko ariko mbese mu ngingo ya 7 reka ngisome mu cyongereza, ubwo umuntu aragisubiramo ngo ndakivuga mu ncamake mu Kinyarwanda. Condemns without reservation all manifestations of intolerance, hate speech, incitement, harassment or violence against persons or communities based on ethnic origin, belief, religion, wherever they occur. Icyo ni ikintu gisanzwe ku muntu uba utatekereza icyo bashaka, ni ikintu gisanzwe. Mu ya 8 ikavuga ngo welcome efforts by member states to investigate and prosecute those accused of the 1994 genocide against the Tutsi, and calls upon all states to cooperate with the government of Rwanda to investigate, arrest, prosecute, or extradite all remaining fugitives. Muri izo ngingo uko ari ebyiri, imwe iravuga ibintu bisanzwe kubera ko niko amategeko mpuzamahanga mu rwego byo kubuza jenoside no kwihagarika, ibyo birumvikana. Ariko mu ya 8 urumva ibyivuga cyane cyane ni ibintu bijyanye n'inyito. Barasaba ibihugu byose gufasha u Rwanda ngo nyine gukurikirana
abakurikiranyweho jenoside batarafatwa, nyine kubafata no kugira ngo bashyikirizwe ubutabera, nyine gufatanya n'u Rwanda muri iyo gahunda. aha mu ya 12 igasaba icyo cyemezo kigasaba umunyamabanga mukuru wa Loni yuko mu byo bita outreach program, cyane cyane nicyo urebye ni ikintu cyo gushakisha amafaranga no gukwirakwiza mbese iyi ideology ya FPR-DMI, bakise outreach program. Outreach ni nko kuvuga mbese wakitiki 6 Kinyarwanda cyanjye hari igihe kimbana gike cyane. Outreach program ko ari nka gahunda yo kugira ngo nyine nka gahunda yo kugira ngo ibintu bishyirwe mu bikorwa bigerweho. Ndumva ariko umuntu yabivuga mu magambo y'Ikinyarwanda. Ngo rero isaba ibihugu byose na Loni to take measures to mobilize civil society for remembrance and education in the context of the International Day of Reflection of the 1994 genocide against the Tutsi in Rwanda. And report annually to the General Assembly on the implementation of this program. Barasaba ibihugu byose, barasaba umuryango w'abibumbye n'ibindi bihugu nyine kugira ngo fatanye n'imiryango itanabogamiye kuri leta cyangwa se n'ibyo bita societe civile, byose gufatanya kugira ngo mbese habeho icyo kintu cyo kuzirikana no kwigisha no gusobanura ibya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. aha mu ngingo ya 6 bakavuga ngo condemns any advocacy of hatred that constitutes incitement to discrimination, hostility or violence, whether it involves the use of print, audiovisual or electronic media, social media or any other means. Icyo kirakaze nyine ubu ibyo turimo urumva nk'iki kiganiro turimo iryo teka icyo cyemezo cya Loni kandi uzi uko nyine Kagame babikoresha bati sikuberi na Rudasingwa bari kuri radiyo. Ni ukuvuga yuko ngo baramaganira kure nyine abashobora kugira ibyo bavuga nyine bijyanye nyine ibyo mu Rwanda mu by'ukuri bita gupfobya jenoside, nk'ibyo kuvuga yuko nyine kuvuga yuko jenoside abantu batagomba kuyireba nk'ikintu kimwe cyaje kikikubitaho gusa, mbese abantu ntibumve ko abanyarwanda bose ab'amoko yose bafite ibikomere bakuye muri iyo jenoside. Uvuze atyo mu Rwanda mwita ko apfobya. Nk'aha rero bakavuga ko abakoresha itangazamakuru, abakoresha ndetse n'ibyo bita social media, ibi bya za Facebook n'ubundi buryo bw'itumanaho, bakaba bavuga nk'ibyo ko abo ngabo nabo mu by'ukuri baramaganwa n'iki cyemezo. Ni ukuvuga ko iki kintu dukora koko nacyo ubwacyo cyamaganwa n'icyo cyemezo, niba mbyumva neza. Nibyo, kandi urabona ko n'ubu ngubu ndabivugaho mu kanya, n'ubu ngubu ari Abanyamerika ari Abongereza, mu nyandiko yo ambasaderi Valentine Rwabiza yashyize ndetse ni pozisiyo ya leta y'u Rwanda, urumva ko nabo batangiye kuvuga, nabibonye no mu kinyamateka ngira ngo The East African, urabona ko u Rwanda nk'uko bisanzwe rurasaza imigeri, bavuga ko ibi ngibi by'Abanyamerika ngo ni ibintu negationist. Yego nabo sinzi niba wabisomye babatangiye nabo babaza nabibonye ko nabo nyine nabo ngo barapfobya jenoside. Urumva rero iyo nicyo cyemezo cyafashwe n'iyo nama rusange, nicyo Abanyamerika n'Abongereza bavugagaho mu ijambo mu rwandiko rwo ambasaderi Kelly Craft uhagarariye Abanyamerika muri Loni, nibyo yandikiye perezida w'iyo nama, umwambasaderi nyine nawe ukomoka muri
ukomoka muri Nigeria, niwe ukuriye iyo nama. Muri make avuga ko nubwo batoye, ni ukuvuga ko nabo batoye muri abo mu bihugu 193, atari ko twagira ngo tugire icyo tubivuga, twerekane pozisiyo yacu nk'igihugu cya Amerika. Bavuga ko cyane cyane muri make ko bahangayishijwe n'ibintu byagiye mbese bikorwa ngo bitangiye muri 2018, wibuke ko uyu mushinga ari bwo watangiye, ngo bishaka kwerekana ko jenoside imvugo yayo ibirimita ikavuga gusa ku Batutsi, nyamara n'Abahutu baraguye muri iyo jenoside. Ubundi u Rwanda rwo rwifuza ko byavuga ko ari Abatutsi gusa, ngo nubwo haba hari Abahutu baguyemo, ngo bapfuye kuko bageragezaga kurengera Abatutsi. Nubwo ibyo nabyo ari ukuri kuko hari Abahutu baguye muri jenoside barengera Abatutsi, ariko hari Abahutu benshi bishwe kubera ibitekerezo byabo, kubera aba ari bo, haba muri jenoside yakorewe Abatutsi, ariko cyane cyane ibyo twibukije mu nyandiko, mu rwandiko rwo twandikiye ibihugu ko ari 2 ngira ngo rwasohotse ejo, ubwo narwo wenda abantu ntibararubona kuko ntiturabona igihe cyo kurutubwira. waza kurutubwira narwo kugira ngo utararubona cyangwa n'abanarubonye basobanukirwa kurushaho, cyane cyane ko twarusohoye mu Cyongereza, turakora ikiganiro mu Kinyarwanda mu gihe izindi ndimi zitaraboneka, tutararusohoramo mu zindi ndimi, nibura tukagira icyo tubabwira kuri urwo rwandiko. Yes, ndaza kugira icyo ndavugaho. Kuko hari n'Abahutu nyine nk'ukuntu tubizi bishwe na FPR-DMI kubera ko ari Abahutu. Ibyo ariko si byo cyane cyane bavugagaho, bavuga ku byabaye muri 1994 ko hari n'Abahutu baguye muri iyo jenoside kandi batavugwa, batanibuka ababo. Ikindi cyo rwagerageje kuvuga ko iyo mvugo uvuga ko abantu bagomba kwigengesera, ngo yuko hakwiriye no kumenywa n'ibibyara za jenoside, kuko iyo abantu context, kuko aravuga Ambasaderi Kelly Craft aravuga ati yuko hakwiriye kuba no gutekereza muri iyo mvugo, to underscore that our understanding of the circumstances of the genocide in Rwanda has not changed. Nguko twumva uko jenoside yakozwe, uko yabaye, abayikoze n'iki, iyo context ya jenoside ko nta cyahindutse, ko bikwiriye kwerekana ko mu myumvire yacu ko nta cyahindutse. Ikindi akavuga ati twifuza ko ari u Rwanda, ari na mbese abo bose bagize iyo nama, yuko iyo myumvire mu mateka ya jenoside itagenda mbese yoyoka uko ibihe bigenda bisimburana. Kuko urabona uko twebwe nko mu muryango wacu mu ishakwe Rwanda Freedom Movement, uko tubyumva n'abandi banyarwanda babyumva, uko jenoside yabaye ku Batutsi, uko tubyemera, nuko twemera ku jenoside yabaye ku Bahutu, uko tubyemera. Wenda icyo cya kabiri turacyafite urugendo rurerure kugira ngo n'isi byemere, ariko buhoro buhoro ni rwo rugendo. Ahangaha Ambasaderi akavuga yuko hakwiriye gukorwa ibishoboka byose yuko abantu bose bazize jenoside ibyo bigomba guhora bikubiye mu mateka abavuga kuri izo za jenoside. Ntabwo we wakwitoranyirizamo ngo FPR-DMI itoranye uko ivuga jenoside kuri ideology yayo yuko Abatutsi gusa ari bo bazize jenoside, ngo amateka yandi avuga ku byabaye ku bandi. Aho ngaho niho avuga ati ni ngombwa yuko twebwe nk'abagize uyu muryango tudatoranye. Yes, kuko byamvuga yo kuvuga ngo bitazongera kuba never again.
ishoboka gusa ari uko abantu bamaze kwemera n'amateka y'ibyabaye uko biteye. Ikindi yandika muri urwo rwandiko rwe aravuga ati ni ngombwa yuko mu byo kuvuga ko hadakwiriye ko ibi amarorerwa nk'aya ngaya atongera kubaho bititwikira kubuza ubwisanzure mu itangazamakuru n'ibindi no mu bitekerezo no mu nyandiko, ngo ubuze abantu amahoro ngo gukora ibyo ngibyo witwikiriye kandi icyo ushaka ari ikindi atari ukubuza icyo ngicyo cyo kuvuga ngo bitazongera kuba, kuko uko kubuza amahoro n'ubwisanzure mu itangazamakuru no kwishyura ukizana, ibyo byose iyo byabuze amaherezo ikiza kuba ni ibintu by'intambara, ni ibintu bya jenoside. Byose iby'intambara si byo yavuze, ariko yavuze ko ibyo bijyanye n'ubwisanzure bidakwiriye mbese gupinagazwa. Ibihugu birimo kwitwikira kuvuga gusa ngo turashaka ko jenoside itazongera kuba. Urumva aho ngaho yabwiriragamo regimu ya Kagame ya FPDMI, kuko niko bimeze itangazamakuru uko riteye mu Rwanda muri iki gihe, uko ryari riteye mu gihe cya MRND turakuzi. Ibi ngibi rero nabyo yagize icyo abivugaho, kandi anarenzaho avuga ko iyi mechanism yo bise ngo ni International Review Mechanism for Criminal Tribunals, mbese ni nk'ibisigarizwa izi nkiko nyine mpuzamahanga, ari urwa Arusha n'urwa za Yugoslavia, ngo ni ibisigarizwa by'izo nkiko. Ku bireba u Rwanda, icyo gisigarizwa cy'iyo mechanism, urukiko rwa Arusha, niyo ikomeje gukurikirana, harimo ngira ngo iby'ubu ngubu byabayeho muri iki gihe, ikurikirana bya Felicien Kabuga nawe urerwa ibyo bya jenoside. Urumva ko ahangaha yibutsa nyine ngo ibihugu bikwiriye gukomeza nyine gukurikirana ibi. Turaza kugira icyo tubivugaho, kuko ntabwo bikwiriye gukurikirana Felicien Kabuga gusa, ariko hari n'ibindi bitashoboye gukorwa kandi bari bakwiye kuba barakoze, ari nk'ibintu bijyanye n'indege, kuhanura indege ari byavuyemo byabaye mbese nk'imbarutso yo gutangira genocide. Harimo ibyo ubundi urukiko rwasabwaga ku bijyanye no gukurikirana abantu bo muri FPR n'igisirikare cyayo RPA, bakoze ibyaha nyine nk'ibyo ngibyo, ubundi bakabaye barabajijwe, ariko nta n'umwe wigeze ubazwa n'ibyo ngibyo. Urumva ko icyo ngicyo nacyo muri iyo nyandiko cyo kuvuga ngo iyo residual mechanism ikwiye gukurikirana abo bandi bakurikiranwa, banza bivugamo abantu 8, ngira ngo harimo n'uwo nguwo Kabuga yari atarafatwa. Ku ruhande rwabo, Ambasaderi Jonathan Allen w'Abongereza yongeye ku cyo urebye koko nk'ukuntu babivuze 6day ni ibintu ubona hari barabayemo coordination, bagomba kuba baraganiriye kuko pozisiyo zabo ziravuga bimwe. Nanone Abongereza baravuga bati ntabwo no mu nyito no mu mvugo ntabwo bikwiriye kuba gusa ngo ni genocide yakorewe Abatutsi, ariko hakwiye no kubamo icyerekana ko n'Abahutu baguye muri iyo jenoside kandi bose bagomba kuvugwamo. Ikindi bavuga ko bose bemeranyagaho nuko uburyo byakozwe muri Loni bikwibutsa uburyo mbese FPR DMI ikora, kuko banengaga ngo ukuntu byakozwe, ukuntu icyo cyemezo cyafashwe, uretse ko ibyo ngibyo no kwigira nyoni nyinshi, kuko nabo ku byo bashaka nabo imikorere ya Loni ni bene uko nguko. Bavuze ko nta transparency yari irimo, nta mucyo wari urimo, ni ibintu bififitse. Ubwo kandi iyo FPR-DMI yakoze ibintu nk'ibyo ngibyo, ubwo jya umenya ko hari amafaranga menshi yatanzwe, dore ko hanze ahangaha abashonji bifuza amafaranga ntabwo ari bake. Iyo urebye cyane cyane n'ibihugu byari bishyigikiye uwo mushinga,
uwo mushinga w'icyo cyemezo, bakavuga mbese ko byakozwe mu buryo huti kandi bififitse. Iyo rero nta kintu gitangaje kuri nkatwe nyine, ndavuga abanyarwanda ukuntu bazi uko FPRDMA ikora ndetse n'uko ikora mu gihugu, ariko n'ukuntu ikora mu rubuga mpuzamahanga. n'ibyo ngibyo iyo muri urwo rwandiko rwa ambasaderi Jonathan Allen nawe yandikiye perezida w'inama rusange ya Loni, nawe nibyo yavugaga. Ikintu rero cy'umuntu yakwibaza 6B ni ukwibaza ati ese uburemere bw'ibi ngibi ni ubuhe? Ese biragaragaza iki? Ese biraganisha he? Icyo ngicyo ni cyo abantu bakwiriye kwibazaho cyane cyane, ariko wagikomojeho. Icya mbere cyo ndavuga nk'ukuntu wabivuze, 6B ni ikintu mu mateka ya Amerika n'Abongereza mu mibanire yabo na FPRDMA muri iyi myaka kuva FPR yafata ubutegetsi, ubundi mu by'ukuri byari iciraha n'ikubite. Iciraha n'ikubite, ariko na Kagame, no kuvuga n'ubutegetsi bwa Kagame bwa FPRDMA. Ngira ngo ibyo nibyo wibuke neza 6B muri ya nyandiko jyewe na Gahima na Kayumba na nyakwigendera Patrick Karegeya byo twanditse muri Rwanda Briefing, harimo igice kinini mu by'ukuri tuvuga ko imyifatire ya international community, urubuga mpuzamahanga, ariko cyane cyane Abanyamerika n'Abongereza, ko mu byo bakoze cyangwa badakora, ibyo bakora mu by'ukuri bisa nk'aho ari byo bikomeje guha ubuzima bihembera mbese ubutegetsi bwa Kagame. Twanabivugaga no muri iyi ntuza muri iyo nyandiko ya Rwanda Briefing. N'ibyakurikiyeho byo twagiye tuvuga dukora, bimwe wabivuze, wenda ntabwo ari umwanya wo kongera kubisubiramo, twazazishakira undi mwanya. Ariko kuva twashinga RNC, muri iyo urebye mu nyandiko zayo z'ibanze, icyo kintu twagisubiyemo mu mibanire yacu ya RNC na FDU, namwe 6B mukiyirimo. Diplomasi yo twakoze muri icyo gihe, haba aho ngaho mu Burayi, mu Bufaransa, hano muri Amerika, muri Afurika hirya no hino, mu nyandiko twagiye tubandikira, harimo n'urwo ngurwo wenda murwo twanditse ejo bundi tariki 28 z'ukwa gatanu muri uyu mwaka, narwo twarushyizemo muri iyo nyandiko kugira ngo twibutse abantu ibyo tuba twaravuze ikindi gihe, uko bifitanye isano n'ibyo tuba tuvuga muri iki gihe n'ingaruka zabyo. Icyo rero ni ikintu mu kwibutsa Abanyamerika n'Abongereza uruhare rwabo, biganisha mu gukosora. Ubundi hari abantu bavuga bati ariko ibyo ngibyo ni nko guta umwanya. Hari n'abantu urabizi 6B bakunze mbese kunenga cyane cyane iyo bagiranye n'abandi baba bavuze ibindi bijyanye n'intambara no kujya kurwanya Kagame, kujya mu mashyamba ya Kongo, akavuga ngo ibyanyu ngo turabyumva, ngo nibyo koko, ngo ariko ni amagambo gusa, ngo ntabwo amagambo gusa ngo ariyo ngo azavanaho ubutegetsi bwa Kagame. Nibyo koko, ariko amagambo ni amagambo, hariho n'amagambo aba ubara mu rwego rw'ibikorwa. Ibyo uba ubwira abantu ugerageza kubereka ukuri aho guhagaze, no kugerageza kubaganisha mu gutekereza ko inyungu zabo hamwe n'inyungu z'Abanyarwanda hari aho bishobora guhurira, kandi aho byaba bidahuriye ko ari inshingano y'Umunyarwanda akomeza mbese kurengera inyungu ze kugeza igihe
bamwe bazabyumva ntihazagera habaho isi yaho ibyo twebwe twifuza nk'abanyarwanda ibihugu 193 na Vatikani n'abapresidenti bose bemera ibyo twemera, ariko nitwe tubona inyungu zacu kurusha abandi bose. Murumva rero ko ayo mateka ariho n'igihe kirekire cyane, kuko iyo urebye cyane nko ku bintu bijyanye n'ubutabera ukareba uko byagenze ku bintu bijyanye n'iby'indege yahanuye Habyarimana ikagwamo na perezida w'u Burundi Ntaryamira n'abandi baguye muri iyo ndege, ukareba kuri icyo kijyanye na mapping report yarasohotse, ariko nta barengeye kuyifobya no kuyishyira mu kabati no kuyibika kugeza kuri aya magingo birenze Abanyamerika n'Abongereza. Nta bantu barengeye abo ba officers, aba ofisiye, abantu bo muri FPR mu gisirikare cya Kagame bari no hafi gufatwa. Kagame akabijyamo kwa kundi nyine asaza imigere akabuka inabi bakaruca bakarumira. Ibyo ntibyigeze bibaho, nta bantu barengeye icyo gikorwa cyo kuburizamo ibyo ngibyo birenze Abanyamerika, birenze Abongereza. Iyo Loni tuvuga igenda ifata ibyemezo nk'ibyo ngibyo niyo ishyiraho izo nkiko, ariko izo nkiko uko zakoze nuko nguko niko tuzi, kuko haba urwo rukiko rwa Arusha, haba izo nkiko za gacaca mu gihugu, zose zagiye zigendera kuri iyo ideology ya FPR-DMI ko abatutsi aribo ba victims gusa, aribo iyo jenoside yahitanye gusa, ntibigire icyo bivuga ku bantu abahutu baguye muri jenoside yabahitanye, no mu bindi byaha nyine bigenda bivuga nk'iyo ngiyo yo muri za mapping report. Ibyo ngibyo rero mu rwandiko rwo twandikiye ibi bihugu ko ari bibiri, urwo rwandiko icya mbere rwari ukubashimira yuko icyo ari ikintu koko kiri positive, kuko ijya kumva umuntu wari inshuti akaba ari uba mbere kukubwira ngo nyamara ufite ibinyoro kandi ubundi mbere yavugaga ngo mbega umuntu usa neza udafite n'inkovu, ariko akaba ari ubirwe nyamara inshuti nyanshuti niko yari kwiye kumera. Inshuti nyanshuti ariko yari kwiye kubwira iti ufite ibinyoro. Hari no mu mago wacu 6 urabizi, hari igihe nyine uwo mwashakanye ukuntu iyo dutangiye gukora hari igihe wibagirwa gufunga lisani, cyangwa se ukaba mwaba mufungura wenda ibiryo bikajya ukagira ibitsira akabikubwira. Hari igihe bikurakaza ariko iyo bikubwiye ntabwo niyo ushobora no kumwuka inabi, ariko niyo umwutse inabi uragenda ugafunga lisani. urabikora. Kuba rero ari bo bava mu bihugu 193, ibihugu bibiri kuva mu bihugu 193, akaba ari bo bamubwira uko mbese Abanyarwanda bumva amarorwa yatugwiriye ko byahitanye Abahutu bigahitana Abatutsi. Mu by'ukuri icyo ngicyo turakibashimira mu rwandiko, kandi ko ari ikintu Abanyarwanda benshi ko, kandi urebye koko especially mu bwoko bw'Abahutu urakurikirana 6 ari nacyo kivamo icyo kintu cyo kwirara no kuvuga ngo habaye intsinzi. Nta ntsinzi ihari, ahubwo gusa umuntu yishimira n'igitoya kibaye, cyane cyane ko icyo gito iyo kivuye mu bihugu by'ibihangange nk'Abongereza, Ubwongereza hamwe na Amerika, kiba gifite uburemere ka note verbal nk'ako ngako kanditswe n'Abanyamerika n'Abongereza, gafite uburemere kurusha niyo hafa. Kaba gafite uburemere kubera ko ni nabo banashyigikiye cyane FPR-DMI kugira ngo
igene nyine wa mugani inyarukana ibintu ntibyigwe neza nko kuri bavuga bati muri 2018 ni nk'aho abantu ngo baba baturutse muri humye nyine ibihugu byari byabishyigikiye ariko kuba uyu munsi bavuze bati nubwo twabishyigikiye nubwo hemejwe ibi ngibi ariko dore twebwe ibihugu byacu uko bibibona kiriya ni ikintu gikomeye koko ni ikintu gikomeye icyo rero nicyo twabashimiraga ariko mu by'ukuri tunabibutsa ari nayo mpamvu uru rwandiko ni nk'inzandiko ebyiri zikubiye muri imwe cyane cyane iyo yo muri 2014 hari ibintu byo cyane cyane mu mwanzuro wayo twasabaga ibyo bihugu uko ari bibiri kubera ko ari byo inshuti z'u Rwanda nk'ukuntu mbese zirufatiye runini nk'ukuntu Ubufaransa bwari bufatiye runini ubutegetsi bwa Habyarimana cyangwa se uko Ababiligi bafashije revolusiyo 1959 y'abahutu ukuntu bwafashije izo leta uko zagiye zisimburana ubu Abanyamerika n'Abongereza mu by'ukuri muri iyo myaka 26 nibo bufatiye runini ubwo butegetsi bwa FPR-DMI kubibutsa rero mu ntuza muri iyo nyandiko twabibutsagamo nyine n'icyo kintu cyo kuvuga ko bakwiriye kurekeraho gusa gufasha ubutegetsi nk'impumyi nubwo baba bafite ibyo bagomba kuba bakurikirana kandi nibyo koko buri bihugu biba bifite inyungu zabyo ni nayo mpamvu muri diplomasi habaho imvugo yo kuvuga ngo nta nshuti zihoraho nta n'abanzi bahoraho ahubwo igihoraho ni inyungu iyo niyo mvugo no permanent friend no permanent enemies only permanent interest ariko tukabwira icyo gihe mu gusoza uru rwandiko twabandikiye muri 2014 twabasaba ko bakoresha diplomasi ikarishye hari imvugo muri diplomasi bita coercive diplomacy ntabwo ari diplomasi gusa yo kubwira ngo ufate resolution ngo wemfashe icyemezo ku gihugu runaka nubwo nabyo bifasha nk'ukuntu n'ibi ngibi kuba bagira position bafata nk'izo bafashe ariko coercive diplomacy haba harimo ingufu cyane kandi ko bo ari inshuti aribo bashobora gufata iya mbere yo kubwira Kagame ko ibyo akora bibi cyane cyane ibyo kubangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu kw'Abanyarwanda ko bifite ingaruka kandi ko amaherezo azabiryozwa icyo ni kimwe mu byo twabasabaga muri 2014 ikindi twabasabaga ni uguhagarika imfashanyo n'ubutwererane mu rwego rw'umutekano ibyo bya gisirikare ibintu bijyanye ndetse n'ibi bintu byo bakora hagati harimo n'ibi byo bita ngo biri muri ntuza yo bita ngo ni peacekeeping ibi nyine bya Loni byo by'amahoro byo kurengera peacekeeping forces baziteke kubungabunga amahoro mu bihugu birimo intambara akenshi ubu ngubu nibyo nyine u Rwanda rwakomeje kwitwaza nigeze mvuge ka anecdote kamwe ngira ngo ni 2011 uze kunyibutsa neza sikveri igihe nandikaga nasohoraga inyandiko ariko ntabwo hari mu izina byari mu izina rya RNC nsohora inyandiko mvuga ko Kagame yambwiye ko ari we wahanuje indege ngira ngo ni muri 2011 ndabyibuka barampamagaye muri ntuza State Department ahangaha icyo gihe wari Deputy Assistant Secretary wari wungirije Assistant Secretary ushinzwe ibya Afurika Ambasaderi Yamamoto hari n'abandi n'ibyegera bye abantu bamwe bo muri za FBI barambaza ngo kuki ngo
ibi bintu ubisohoye ubu ngubu, icyo cyari icya mbere. Icya kabiri barambaza ngo uzi implications zabyo, ni nko kuvuga ngo uzi ingaruka zabyo. Ndabwiye nti ndazizi, ngo ariko uzi ko ibi ubwo twebwe nk'abantu bafitanye ubutwererane n'u Rwanda bukomeye, ngo uzi ko bidusaba ko ngo duhinduraho uburyo tugomba kwifata ku Rwanda, ahubwo ni nayo mpamvu nabisohoye. Urumva iyo anecdote ni ukuvuga ko ku cyo yongeyeho nicyo nafashemo cyane cyane, avuga ngo ariko ngo umenye ko u Rwanda na Ethiopia ngo ndetse ngo na Uganda nguko bidufatiye runini cyane cyane ngo mu bintu bya peacekeeping, ni ukuvuga aho ngaho muri za Darfur n'ahandi hirya no hino. Ndabwira nibyo koko, nibyo koko wenda, ariko ubwo ni ukureba nanone, kuko nk'umunyarwanda uko mubona izo nyungu zanyu cyangwa uko isi yabibona inyungu zanyu hirya no hino, natwe ubwacu nk'abanyarwanda ijya kurisha ihera ku rugo. Tugomba kubanza kureba inyungu zacu mbere y'uko tujya kurengera inyungu z'abandi. Bitatubuza ko n'iz'abandi twazireba, ariko ubwo wenda bibaho abantu kuganira kugira ngo turebe uburyo izo nyungu twazihuza. Ariko aho nababwira ko ikintu cy'uko hari benshi ahangaha na n'ubu ikintu nk'iki gikorwa cy'Abongereza n'Abanyamerika kigomba kuba gitangaje, kubera ko n'ikintu Kagame akoresha hirya no hino cyane cyane mu Banyafurika. Bari bazi ko ari we cirahani kubite muri iyi mibanire ye n'Abanyamerika n'Abongereza. Kumva aribo bamuhangara bakamubwira biriya, arabibona n'igihombo gikomeye, kuko mu bandi Banyafurika cyane cyane hariya mu karere nta kuntu atakubitishije abantu ko ari inshuti y'Abanyamerika n'Abongereza. Abenshi bari bazi ko ahubwo bagomba kumusaba kugira ngo azabageze ku Banyamerika, azabageze ku Bongereza, niko bamubonaga. Iki ngiki rero bamubonaga nyine nk'ipata n'urugi, mu Kinyarwanda niko bakunda kuvuga, ipata n'urugi rwose bifatanye biri kumwe. Iki rero kuri we gituruka ku myumvire y'Abanyafurika cyane cyane, uko babibonaga. Ubundi bakavuga ko mu rwego rwa gisirikare n'urwego rwo kuneka ibintu bya intelligence, mbese yuko hari ibintu byinshi byihishe inyuma aho ngaho. Kagame nyine ari Abanyamerika, ari Abongereza bagomba kuba bakorana nawe cyangwa se bamukoresha, akari byo bituma rimwe na rimwe batareba akababaro k'Abanyarwanda, ahubwo bareba gusa izo nyungu zabo. Icyo ngicyo muri urwo rwandiko twabasabaga ko bahagarika mu by'ukuri iyo mfashanyo, kuko iyo mfashanyo niyo ituma Kagame akoresha icyo gisirikare cye, agakoresha izo ngufu mu gupinagaza inyungu z'Abanyarwanda no gutera imvururu mu karere. Icya gatatu nibuka neza twabasabaga ni uko bakwiriye kugerageza kureba u Rwanda, ntibarurebe gusa ko u Rwanda ni Kagame na FPR, ariko icyo nicyo kibazo ibihugu bikunze kugira, si Kagame gusa niko bikora. Iyo bareba u Rwanda bareba Kagame. Bikanyibutsa nanone bimwe nigeze kugira na kera nkiri nza kuvugira FPR, umudamu witwa Carol Fuller, niwe wari ushinzwe u Rwanda nyine muri ntuza hano muri mu bubanyi n'amahanga hano muri State Department. Sinzi ngerageza kumubwira uburyo iyo regime ya Habyarimana ko ari regime mbese y'abakoresha igitugu, dictatorship, mubwira ko ari regime ishingiye kuri ideology ya gihutu, ipinagaza Abatutsi, ko ari regime ishingiye ku myumvire y'agatsiko kari ishingiye ku karere. Ntabwo nagerageza gusobanura ko twabibonaga nyine ko ari
abanyaruhengeri na Gisenyi anyuka inabi. Ndibuka iyo lecture yampaye hafi imara iminota 20 ngo tewo ngo ariko ujya wibuka ko muri abatutsi. Ndambwiye Karol Fura ndabizi rwose, niko mama yambwiye ko ndi umututsi, icyo ntacyo nabihinduraho kuko bambwiye ko ndi umututsi ubwo ndiwe, nawe niba ari kubibona nta kundi nabihinduraho. Ngo ariko uzi ko ngo Habyarimana nubwo yaba ari dictator, ngo ariko uzi ko ngo abahutu bamukunda. Nabyo niba abahutu bamukunda koko ari dictator, icyo ni ikindi kibazo, ariko ntabwo bivanyeho iyo problem y'uko ubutegetsi bushingiye ku bwoko, bushingiye ku karere, ko buba bufite abandi bubangamira, kwabo bubangamira baba bafite uburenganzira bwaba uguca mu nzira y'amahoro, cyangwa se nk'ubu ngubu bwo twiyemeje twebwe muri FPR gukoresha inzira ya gisirikare kugira ngo izo nyungu zacu nazo ze gukomeza gupfira inyuma aho ngaho. Aza no kurangiza ambwira ngo ariko bizabagora, ntibizatugora, ariko nabo ngabo bavuga ko bari ku butegetsi ariko bushingiye ku bwoko, nabo bizabagora. Twagize ntuza iri sharp, twagize ndetse ariko burya iyo uri mukuri, ariko urumva nari nkiri muto, ubwo n'imyaka hafi imyaka 20 n'ingahe, kandi iyo uri mu nzira y'ukuri wumva nubwo yaba ari umunyamerika, ari igihangange, ari umurusiya cyangwa umushinwa n'iki, wumva ibyo uvuga cyane cyane bishingiye ku byo wumva koko bifite ireme, yuko nta wagupyinagaza ngo akubuze kubivuga. Kuba wenda wanarwa kuzabigeraho, icyo ni ikindi kibazo, ariko igihe cyonyine. So urumva ko iyo anecdote yari arimo kumbwira yuko mbese dukwiriye kwemera ibya Habyarimana, ko hari abanyarwanda bamukunda, ariko icyo twasabaga muri urwo rwandiko nyine kimwe muri ibyo bintu uko ari bitatu, icya gatatu cyari icyo kumbwira ngo nyamara Abongereza n'Abanyamerika mwakabaye mufasha Abanyarwanda kugira ngo aho guca mu nzira y'intambara, ahubwo nibace mu nzira yo kujya ku meza kugira ngo baganire ku bibazo byo u Rwanda rufite n'uburyo bishobora gukemuka. Urumva rero ko ibyo haciye imyaka 6 mu rwandiko twabandikiye ejo bundi tariki 28 tutavuga ko ibibazo byarushijeho kuba bibi, u Rwanda ruri mu mazi abira cyane, ari ibibazo mu gihugu, ari uko ibintu bimeze, umwuka uriho mu karere, ariko noneho tubasaba ngo ubwo bafashe iya mbere nubwo haciye igihe kirekire, kugira ngo babwire Kagame yuko n'abahutu baguye muri jenoside, noneho ubwo byafasha. Kandi koko bavuga ngo mu mateka abantu bavugisha ukuri, kuko ayo mateka mu kuvugisha ukuri nibyo bishobora gutuma hatongera kuba izindi za jenoside. Tubasaba noneho ko batahagarara aho ngaho, ahubwo ko bakwiriye kongera gusubikura iriya raporo ya 2010 yavuga ku marorerwa yakorewe abahutu n'abanyekongo, ndetse mapping report ya 2010, kandi twongera no kubasaba yuko nk'icyo bisigarezwa by'inkiko niba bigikora bikurikirana abahutu abo ngabo 8 baregwa ko bakoze jenoside, noneho n'ibyo ngibyo wakaba witekereza ngo kwaba ari ugucisha mu kuri no mu kwandika amateka neza yuzuye, kandi ari byo bishobora gufasha Abanyarwanda mu nzira y'ubwiyunge no kwiyunga no kwivura ibikomere bateranye. Byaba byiza ari uko bikurikiranye n'abo muri FPR bakoze ibyo byaha, kandi ndetse bikongera bakareba imwe muri za events mu bintu bikomeye cyane byabaye
cyane cyane ko byavuyemo imbarutso yo gutangira jenoside, yuko icyo kintu nacyo cy'uburyo indege yahanuwe gikwiriye kongera kwigwa. Ibyo nabyo ni ukubyongera kuri biriya bitatu byo twari twabasabye muri 2014, ubu turongeraho nanone n'ibyo ngibyo, atari ukuvuga ngo ibyo byo tubasaba ngo niba ari cyo tubasaba cyo kuvuga ngo nibabwize komeze kubwiza Kagame ukuri, nibarekeraho kumuha inkunga, ngo yageze gufasha abanyarwanda byose kuganira uburyo bakemura ibibazo mu nzira y'amahoro kurusha kugana mu nzira y'intambara, ari ibyo byo kubasaba ngo bongere babyutse mapping report, ari ibyo tubabwira ngo nibagerageze ngo n'ibyo bisigarizwa by'inkiko babikoreshe cyangwa se bahimbe n'ibindi, kuko byose nibo baba barabihimbye, byo gukurikirana abo muri FPR bakoze ibyaha, ndetse no kureba n'ibyo by'indege. Ubu ngubu n'abafaransa bari barabitsimbarayeho babikora, ubu ngubu bararuciye bararumira, bo ntibashobora no gukora n'ibyo abanyamerika n'abongereza bakoze. Ubu ngubu bari mu nzira yo kuyoboka Kagame. Nibyo twanditse muri urwo rwandiko, ubwo nyine abanyarwanda tuzarubagezaho mu kinyarwanda, ariko mu ncamake nicyo twagerageza kuvuga. Ku cyo kwibaza rero ngo ese impamvu babikoze uyu munsi, icyahindutse ni iki, ese ku isi bimeze bite byatuma abantu mu bintu byo baba barashyizemo ingufu n'amafaranga atari make guhembera, byaba bishingiye ku ki? Nagira ngo ngusabe wenda uba ugira nawe za comments ukora, mfata akuka gatoya hanyuma wenda tuganisha mu musozo. Urakoze cyane Dr. Theogene Rudasingwa, urakoze kuri ubwo busesenguzi, cyane cyane kuri iyo baruwa wandikiye abambasaderi ba biriya bihugu by'ibihangange. Mu by'ukuri ibyo bihugu nibyo byashyigikiye leta ya FPR-DMI, nibyo byashyigikiye Kagame. Navuga ko ari Kagame kubera ko mu by'ukuri usanga gushyigikira kwabo ni Kagame bashyigikiye, ku buryo igihugu nk'uko bivuze, igihugu babona ari Kagame, ku buryo n'ibibazo mbese ibibazo igihugu gifite, ibibazo by'abanyarwanda, bo babireba muri icyo kintu cyo kubona ibintu byose ari Kagame, kubera ko Kagame nyine ni nk'umunyeshuri mwiza wagiye abakorera ibyo babaga bakeneye, cyangwa se ni nka wa muntu mbese ugushimira ahababara, bityo babana muri ubwo buryo. Noneho nabo baramurengera, ibyo ashaka bakaba ari byo bashyigikira. Bigera ubwo nawe rwose ababajeyi, bigera ubwo nawe yigira akaraha kajya hehe. Ariko nanone ikindi kigaragara ni uko Kagame hari ikindi kintu amaze kwerekana mu mibanire cyangwa se mu bubanyi mpuzamahanga, kubera ko iyo bamubwiye bati ibi ngibi ibi si byo, ahangaha urakabye, nta burenganzira bw'ikiremwamuntu buri mu gihugu, nta nyine hari ubutegetsi bw'igitugu, nta bwisanzure buhari ku banyapolitiki, iteka arahaguruka agatukana, agatontoma, akagira ate, noneho abari bazamuye mu majwi, ndetse akagira uburyo abashumuriza abantu bajya gushaka bene wabo, bajya gushaka abo bahurira muri kuko umuntu burya niyo akora umurimo uyu n'uyu ntabura ahajya gukina nk'agapira hamwe n'abandi, ahagira aho abana be ahajyana abana be mu ishuri aha n'aha, ahajya mu rusengero aha n'aha, aho hose rwose ugasanga bacengeye kugira ngo abantu, uwo muntu nasubira ku rusengero hazabe hari umuntu umubwira ati nyamara twarakurikiye ibyo muvuga ku Rwanda, rwose murakabya muzoroshye. Mbese ugasanga hari ukuntu bagenda baseseka abantu hirya no hino, cyangwa bagatanga amafaranga nyine kugira ngo bashakishe uburyo haboneka abantu bagenda bagonda uwo ari we wese ushaka kuvugisha ukuri ku kibazo cy'u Rwanda, ikibazo ndavuga icya jenoside yakorewe Abatutsi, yaguyemo n'Abahutu. Nyine Abahutu nabo uwo ari wese uvuze ati nabo bagomba kwibukwa, bamushumuriza nyine abantu bajya kumushaka bakamwumvisha yuko rwose ikibazo atari uko giteye,
ko ahubwo akwiye gushyigikira ibintu nk'uko leta y'u Rwanda ibivuga. Ugasanga rero icyo nashaka kuvuga ni uko Kagame yazanye ikintu cy'uko nyine ubwo banyura hirya bakagenda bagaza umuntu bamugusha kugira ngo yemere nyine ahindure yemere ibyo leta ya Kigali ivuga, aba ari byo n'abashyigikira, babona atagondetse noneho bakamushumuriza abantu, mbese bakanamutuka, bakanamwandagaza, bakanatangira gushakisha rwose n'utuntu, kuko abantu bose nta bantu babura utuntu tunutu batakwishimira baba barakoze mu buzima bwabo. Ugasanga bashatse abantu bajya guhiga mwene utwo tuntu kuduhandura kugira ngo bagaragaze ko umuntu n'ubundi asanzwe ari umuntu mubi, bityo ugasanga abantu bajya bakabunda. Navuga rero ko Kagame ubwo buryo yagiye bukoresha bwo kugira ngo anatera ubwoba, nk'uko atera ubwoba abanyarwanda mu gihugu, anatera ubwoba n'abanyamahanga baba bavuga bati mu gihugu nta bwisanzure bw'ikiremwamuntu, mu gihugu nta bwisanzure bwa politiki buhari, mu gihugu abantu baricwa mu buryo budasobanutse, mu gihugu hari ingoma y'igitugu. Abavuga ibyo ngibyo bose Kagame afite ukuntu rwose abateza abantu, babatuka, bakabatoba, bakabahindura icyo ntazi, bityo ugasanga abantu babunze bacishitse neza. Ni nayo politiki yakoresheje kugira ngo Ubufaransa bugereho bureke gukurikirana ibyihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Habyarimana. Mu by'ukuri ni ihanurwa ry'indege ryabaye imbarutso ya jenoside yakorewe Abatutsi. Abafaransa icyo kibazo bari bakimazeho imyaka irenga 20, ariko Kagame abahata icyo kintu cyo mbese kubatuka no kubashinja nabo ubwabo, kwerekana ko bafite ingengabitekerezo, kwerekana ko bapfobya jenoside, kwerekana ko ari abantu bashyigikiye ndetse na jenoside, ko banatanze n'ibintu byose n'ibikoresho n'amafaranga n'iki kugira ngo iyo jenoside ibe. Noneho bigira ubwo Abafaransa rwose baryama, baratsindwa, barabeka neza. Ni nayo mpamvu no muri ibi ngibi Amerika n'Ubwongereza bongeye kuri kiriya cyemezo cyari kimaze gufatwa n'inama rusange y'umuryango w'abibumbye. Baravuze bati nubwo iki cyemezo gifashwe gutyo, twebwe dore ibisobanuro by'ukuntu ibihugu byacu bitekereza kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Bati haguyemo n'Abahutu, abo Bahutu nabo bagomba kwibuka. Ntabwo kwibuka umunsi mpuzamahanga wo gutekereza kuri jenoside, ntabwo uwo munsi waba uri mu ivangura ngo ube umunsi wo kwibuka abantu bamwe gusa mu bantu bose baguye muri iyo jenoside, usange babigize ikibazo cy'ubwoko. Ibyo bintu babyongeyeho, ariko nk'Ubufaransa bwaricecekeye nk'uko babivuze, n'ibindi bihugu byashobora kugira icyo bivuga byaricecekeye, kubera yuko bivuga biti ntawe ushaka intambara, ntawe ushaka imijugujugu yahariye. Ni ukuvuga rero ko Kagame amaze kugaragaza ko iyo politiki yo gutera imijugujugu n'amabuye ikora, kubera ko iyo politiki yaramukamiye, yatumye mu by'ukuri yatumye aba no ku butegetsi kugeza ubu ngubu. Ndibuka nk'uko babivuzeho gatoya byiriya mapping report, bavuga ubwicanyi ndengakamere bwabaye mu gihugu mu mwaka w'1993 kugera muri 2003 niba nibuka neza, ariho banerekanaga ko ubwicanyi bwibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu, mbese impunzi z'Abahutu, ko nabwo ari jenoside, ko nihajyaho urukiko ruzabwiga ubwo bwicanyi ko bwakurikiranwa nka jenoside. Icyo gihe iyo raporo isohotse koko, Kagame yarasaze, arasizora, atera amabuye n'imijugujugu, acisa tumba n'inzagayaga, kugeza ubwo umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye afashe indege akaza i Kigali, kugeza ubwo mbese bavuze bati, mbese bose barabwuyaguye bati sigaho, kuko yaravuze ko kuri ingabo z'u Rwanda, ingabo yohereje muri ya gahunda nyine yo kubungabunga amahoro, gusigasira amahoro mu bihugu birimo ibibazo, avuga ati ingabo zanjye ndazikurayo. Mu by'ukuri ni uko nyine nabo ndibaza ko n'abamuhaye inama bati vuga gutyo nicyo kiza kugufasha. Iyo baza kumubwira bati zikure yose,
ko ziriya ngabo amafaranga atangwa n'ibihugu by'amahanga ni menshi cyane, kandi amenshi muri ayo mafaranga amenshi nayo FRDM ikoresha muri za gahunda, harimo n'izo gahunda zo kugira ngo nyine natera iyo mijugujugu, n'izo za gahunda zo guhiga abo bantu baba bafite abo batavuga rumwe b'abanyarwanda n'abazungu batabashyigikiye, kugira ngo nabo ubwabo haboneke abantu bajya kubashaka babagaze cyangwa bakubita iyo mijugujugu. Ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri ayo mafaranga aturuka aho hose, ayo mafaranga aturuka kuri izo ngabo yohereje nko muri Darfur cyangwa n'ahandi ho ziri, no muri Afurika, muri leta ya Afurika yo hagati, ndumva ari muri Central Africa, amafaranga atangwa n'imiryango mpuzamahanga ni menshi cyane Kagame akoresha mu bindi bikorwa, harimo n'icyo gikorwa cyo kugira ngo nyine isura y'ibyo akora iba ariyo igaragara mbese hanze, isura nziza y'ibyo ashaka, cyangwa se n'ukuntu we yumva ibintu bigomba kuvugwa n'u Rwanda uko rugomba kuvugwa. Muri ya mafaranga akura hahandi harayafata agashora no muri ibyo ngibyo, nyine kugira ngo bavuge ko ari umutegetsi w'igitangaza, ko yateje igihugu imbere, ko yakoze ibitangaza, ko ari umuntu udasanzwe. Noneho ugasanga mu by'ukuri igihe yabigiraga igikangisha ati ndakurayo ingabo zanjye, iyo bamureka gatoya njye ndibaza ko atari no kuzikurayo, niyo zikurayo niyo ivumbura akazikurayo, ndibaza ko noneho bo bagakomeza iriya gahunda yo kugira ngo bakurikirane ibya mapping report. Ndibaza ko ibintu biba byarahindutse, ntabwo bakiri kuri buriya butegetsi. Abenshi mu bikomerezwa byari biyoboye ziriya ngabo ze biba niyo bitanafungwa mu rwego mpuzamahanga, ariko byakorerwa inyandiko bizibuza kugenda mu mahanga, inyandiko zigamije guta muri yombi bagize uruhare muri ubwo bwicanyi, ku buryo ntabwo ubwisanzure yagize cyangwa n'ubu ngubu agifite ntabwo yari gukomeza kugira. Ariko rero niho navuga ko yavumbuye icyo kintu gikomeye cyane, iyo politiki y'imijugujugu mu rwego mpuzamahanga. Mu by'ukuri njye mbona ari imwe muri politiki zitumye aramba no ku butegetsi, akanakora n'ibyo ashaka. Ndibuka nagiye mbona za raporo zakorwaga n'iriya miryango y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bavuga mu Rwanda ukuntu uburenganzira bw'ikiremwamuntu bumeze nabi, ukuntu abantu baburirwa irengero, ukuntu abantu bicwa, ukuntu abantu bicirwa mu maboko ya polisi, bakicwa mu buryo nyine budasobanutse, nta n'urubanza ntaki. Ababivugaga ndibuka rwose ukuntu bagiye batuka abantu, ndetse bamwe baranabirukana bakura mu Rwanda. Na Kagame ubwe hari igihe muri disikuru yigeze gutuka bariya abantu bo muri Human Rights Watch na Amnesty International, barabatuka rwose, aravuga ati aba bantu bari aha ngaha, ngo sinibuka amagambo yakoresha, ariko yarabatutse rwose, avuga ko ngo ari ba Kasiya, amagambo akazi. Ariko abantu bakajya gutya bakabunda bati ntawe ushaka ko amutera amabuye. Ndibuka kandi ko hari n'abandi bantu, cyane cyane natanga nk'urugero ku muri uriya ni umwarimu muri za kaminuza muri Amerika witwa Elinda, wafungiwe mu Rwanda yagiye kuburanira Victoire Ingabire. Elinda amaze gutaha iwabo, aho amariye gufungurwa, icyo gihe rwose u Rwanda rwarakomeje ruramukurikirana, berekana ko ari umuntu utameze neza, ko ari umuntu ufite ibibazo, ku buryo no mu kazi ke yagize ingorane, ku buryo no mu bantu yabanaga nabo, ahantu yagendaga ajya yagize ingorane. Kandi izo ngorane zatewe n'iki? N'iyo ntambara nyine u Rwanda mbese FRDM yamukurikije y'iyo mijugujugu, bakareba ati uyu muntu mbese kwa kundi bubaka ikintu kimeze nk'igiti, uyu muntu umuryango we uteye ute, aba hehe, asengera hehe, ataramira hehe, abana n'abandi, aho hose bakagira uburyo bagenda bahatera amabuye, bavuga bati aha hantu umuntu gica arahaza, ahantu ni habi rwose, bityo noneho abantu bakagira ubwo umuntu bamwitaza bakamugendera kure. Bavuga rero ko Kagame politiki y'imijugujugu yamuhiriye, ikaba ari politiki mu by'ukuri yanatumye aramba, ni imwe muri za politiki zatumye aramba ku kazi.
reka ngaruke ku byo twavugaga mbwira abatwumva yuko iyo ari radiyo Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement, nanavuga yuko turi mu kiganiro twise Amerika n'Ubwongereza bati twibuke jenoside yo mu Rwanda tutavangura abayizize. Iki kiganiro rero nk'uko nabivugaga kirimo Dr Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru w'Ishakwe, Ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba yadusobanuriye inyandiko yakoze, ni inyandiko ishyaka ryakoze rivuga mu by'ukuri ribwira abahagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza mu muryango w'abibumbye, ribabwira yuko mu by'ukuri iyo ntambwe bateye ari nziza, ariko ko iyo ntambwe ikeneye n'izindi ntambwe zindi zifatika zikomeye, kubera ko ikibazo kirakomeye kiraremereye. Ndetse anabibutsa yuko yandikiye abaperezida b'ibihugu byabo muri 2014 ababwira ati ibyo muriho mukora hariya muri kiriya gihugu mu Rwanda, uko muriho mushyigikira u Rwanda, ntabwo muriho mufasha abanyarwanda, murangiriza abanyarwanda. Kandi koko bangije byinshi cyane, ku buryo rero intambwe nka ziriya ziba zitewe n'udutambwe duto cyane, nubwo ari udutambwe tugana mu cyerekezo cyiza, ariko ni udutambwe duto cyane cyane ku bantu baba baragize uruhare rukomeye cyane mu kugira ngo ibintu bibe byarafashe intera nk'iriya. Iyo ntera bariho bagaye bo ubwabo nabo bagize uruhare mu kuyubaka, kandi ugasanga badafite za mbaraga, batarashyiramo za mbaraga zihagije zo kugira ngo ikibazo gikosorwe burundu, ndetse n'ibyaha byakozwe na leta ya FPR-DMI nabyo bikurikiranwe mu rwego mpuzamahanga. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane gituma tuzakomeza mu by'ukuri kubabwira tuti intambwe muri mutera ntabwo zihagije, nimukomeze, kubera ko ukuri niko kuzafasha abanyarwanda, ukuri niko kuzatuma abanyarwanda bashobora kwiyunga, ukuri niko kuzomora u Rwanda. Dr Theogene Rudasingwa, ndizera ko ukinyumva, mikoro yawe irafunguye, uracyanyumva neza? Ndakumva neza cyane, kandi urakoze kunyunganira kuri byo umaze kuvuga. Ahubwo nongereho, nkurikije uwo murongo wari ugiye kuba wo gusaza imigeri, mbese abantu bakaruca bakarumira, kuko ni politiki na strategy Kagame yakoresheje, FPR yakoresheje neza, iranabahira cyane, kuko imyaka yose bamaze ku butegetsi nta kintu cyabahaye amaramuko kubehe nk'icyo kintu cyo gukoresha iterabwoba, kubavuza. Hagira umuntu uvuga ngo ariko se mwebwe mwehe muri 1994, nanjye ndabyibuka, nta wagikoresheje cyane kundusha nkiri ambasaderi, cyangwa se n'igihe nakoranaga na Kagame. Nibutse abantu icyo kintu cyo gusaza imigere ko cyahiriye Kagame. Mwibuke iriya film Rwanda Untold Story ya BBC isohoka, mwibuke uburyo Kagame na FPR n'abambari babo, baba abanyarwanda cyangwa abanyamahanga. Mu banyamahanga harimo abantu mbese abantu bakomeye cyane, abaprofeseri muri za universite. Ibuka ko muri bo hari n'abantu ba intellectuals, ba profeseri 37 banditse urwandiko mbese rukondana iyo film. Mwibuke ko na Kagame yagize atya agafunga na porogaramu za BBC mu Rwanda. Sinzi na n'ubu niba bari bakazifunguye, simbizi neza, sinakurikiranye. Ikindi iracyafunze. Icyo nicyo kikwereka uko Kagame nyine akoresha, uko yakoresheje igitsuri n'inkota mu banyarwanda. Afite uburyo akoresha nyine ibyo bintu byo kwikarakasa hanze aha ngaha, bakarumira, kuko uko yasize icyaha abahutu ko ari abajenosideri, niko asiga
n'abo banyamahanga akababwira baba abafaransa iyo yabonye ko hari ahantu bamubangamiye cyane cyane nko ku bintu bijyanye n'indege arababwira ati namwe muri abajenosideri mwafatanyije n'interahamwe n'abahutu kwica abatutsi bakaruca bakarumira akazavuka nyine umeze nka Macron n'abo bandi baba bafite inyungu zabo abo basakoze n'abandi bakamenya uburyo bafatanya nawe cyane cyane mu kuharanira inyungu za Kagame bakaruca bakarumira ariko abandi nyine wibuke ikindi nakwibutsa abantu mwibuke igihe General Karenzi Karake Keke uribuka igihe bamufatira London hari mu mwaka w'ubuhe 6 muri 2000 ntabwo nibuka niba ari 2014 ntabwo nibuka ngira ngo cyangwa na 15 sinibuka wibuke discours uribuka discours yo Kagame yakoze discours bene ayindi mbese yahindutse umupanafricaniste avuga ukuntu twagowe abanyafurika ukuntu twaba batugize abacakara slaves avuga ukuntu badukoroneje avuga ko turambiwe mbese ya discours abwira abongereza no kuvuga ati turabarambiwe urumva hejuru yuko bafashe Keke kandi iyo bafashe abantu nk'abo ngabo ntabwo ari uko Kagame aba ababarira Keke ubundi yaba abayifuza ati yaba Keke yapfaga nk'ukuntu cyagiye mu ba ofisiye navugaga bo aho Keke yatahiye nyuma yaho ubu ngubu hari kandi icyo gihe ntawe uzi nawe baramuririye bavuza induru berekana ko ari nk'umuntu w'igihangange rwose ari umutabazi w'igihugu ariko asa n'uri mu kabati na Kayumba tukiri muri leta muri baba ofisiye navugaga bo bonoza de Ponte yashakaga mu bo bashakaga Kayumba yarimo babibwira Kagame nyine agasaza imigera akabibuza byose uretse ko n'icyo gihe yavuze ngo ibyo gufata Kayumba n'ibindi nk'ibyo ngibyo ngo biramureba ngo abandi ntibakabitekerezeho kandi koko biba bimureba kuko ubwo yaratekereza se Kayumba bamufashe ibyaha yakoze niyo turi aho ngaho tuvuga ukuntu ibyaha byakozwe ubwicanyi bwakozwe na Kagame nta muntu wabaye ku isonga ngo ibyo bintu byose kusa Kayumba none se Kagame yakwicara agasinzira yumva ngo Kayumba yatawe muri yombi ngo inkiko ziramubaza ibyaha azi ko na Kayumba azavuga ati dore uwo twari tubifatanyije n'uyu nguyu n'ibyo bya Keke niyo mpamvu yashajije imigeri byaje kuntangaza nakoze interview icyo gihe kuri BBC umuntu mbese wagiye kuburanira Keke mu rukiko wari umuhagarariye n'umugore wa Tony Blair niwo twarimo gushyira turi aho ngaho arimo kuvuga ko nta cyaha na kimwe Keke yafite ko akwiriye kuri BBC ndabyibuka neza Tony Blair yahoze ari minisitiri w'intebe w'ubwongereza umugore w'urumva niwe wari ushyigikiye nyine ibyo byifuzo bya Kagame urundi rugero natanga rwo gusaza imigeri wibuke ko Susan Rice icyo gihe ahagarariye ubutegetsi bwa Obama perezida Obama muri Loni ambasaderi muri Loni yagiye mu rugendo mu Rwanda prive ariko ariyo ngira ngo hari amagambo yavuze mbese asa nkaho avuga kandi nabwo aho buhoro cyane avuye ko inshuti ubundi ibikwiriye kubwiza ukuri indi nshuti avuga mbese bitagenda neza urabyibuka ndabyibuka nta n'umuntu warushije Susan Rice gushyigikira gutera amabuye biracika
nta n'umuntu warushije Susan Rice gukingira ikibaba Kagame cyane cyane ku bintu biriya bintu bijyanye na mapping report, ariko yapfuye kuvuga ayo magambo. Wibuke amagambo yo Kagame yavuze, uze no kwibuka n'amagambo yo uyu mugabo waje no guhunga nawe witwa Eugene Gasana ubinahangaha, amagambo y'izire Samantha Power, urabyibuka wa Amerika? Ndabyibuka rwose, avuga atuka ambasaderi wa Amerika mu muryango w'abibumbye baza yitwa Samantha Power. Samantha Power avuga ati ntuzitiranye izina ryawe nyine n'ubuhangange no kuba powerful mu Rwanda. rwose ibyo nako ari ukukunganira kuri ibyo byo bavuga byo gusaza imijya yuko byamuhiriye. Ubu ngubu rero ntabwo turi abapfumu, nimutegereze murebe. Ubu haraza kuvuka abantu b'abanyamahanga bakorera ubutegetsi bw'i Kigali, harimo abo bantu b'abaprofeseri bamwe, harimo abo bantu bo muri za lobby baza kuzamura ijwi, mbese barimo kuvuga ko ibyo Amerika n'Ubwongereza bwakoze ko atari byo. Byatangiye no kugaragara kuko baravuga ngo nguyo mbese izo pozisiyo zo Abanyamerika n'Abongereza bafashe ngo mbese ni nk'aho zigandisha ngo zizatuma noneho ngo abanegationiste, ubwo ni batwebwe n'abandi, ngo bari barakubititse baracecetse ngo ubu baraza kuzamukira hejuru. Sinzi niba wabisomye. nabisomye. Buriya byanze bikunze, buriya baraza guhaguruka. Buriya wasanga hari nk'inyandiko iriho izenguruka mu bantu b'abaprofeseri muri za kaminuza zinyuranye, babandi nyine leta y'u Rwanda ikoresha n'abantu b'abanyamakuru ikoresha. Ubu hari nk'inyandiko iriho bazengurukamo kugira ngo bagende bayisinya, nyine berekana ko Amerika n'Ubwongereza ko bibeshye bafata icyemezo nka kiriya, nako basobanura nyine ko uko babona ibintu ko bibeshye. Buriya bariho barabikora. Reka rero umuntu uza ngo turaganisha mu gusoza, nagira ngo mu gusoza kiriya kibazo nabajije, wenda ntabwo dufite umwanya uhagije ko yo kukidevelopa, mbese ngo tucyunguraneho ibitekerezo. Wenda tuzakora ikindi kiganiro kijyanye n'uko dukwiriye kwifata mu rwego rwa diplomasi, kuko ikintu cyakomeje kuranga Abanyarwanda muri myaka, wowe unabaye mu bikorwa bya opozisiyo igihe kirekire kundusha 6B, ni uko ahanini tugendera muri muyaga. Wibuke cya gihe Abanyamerika n'Abongereza bari bahambaye mu gushaka mbese ngo kubwira SADC ngo nirase abantu muri Kongo n'icyo. Uribuka ko icyo gihe abantu bari bazi ko SADC igiye kuturangiriza ikibazo. Hanyuma hakaza indi muyaga, hakaza icyo kintu cya Rwandan Told Story, abantu batazi n'ukuntu iyo filmu yaje kubaho, batazi icyo byatwaye ngo iyo filmu ibeho n'uburyo yakoreshwa. Abantu bakavuga bati ibintu byarangiye. Abanyamerika nk'ubu ngubu bagira batyo, n'Abongereza bati dore nyamuneka position tubwire u Rwanda nuko n'Abahutu bakubititse. Abantu bakavuga bati byarangiye. Nyamara ibiri bukurikireho ntibarebe ngo resolution yafashwe muri Loni ifite uburemere, aho abantu kujya muri icyo kintu cy'intsinzi itariho bakabaye batekereza ngo se iki gikorwa cy'Abanyamerika n'Abongereza cyakozwe gitya, ese twacyubakiraho dute kugira ngo hagire n'ibindi byashobora kuba byakorwa? Ese ubu bukana bwa FPR bugaragarira muri iriya ideology ikarishye cyane yo gucengeza amatwara y'ubutegetsi bushingiye ku gatsiko k'Abatutsi, bashingiye ku Bututsi. Ubukana bw'iyo ideology bugenda noneho bujya mu bihugu 193, bunasaba yuko yaba Loni yose n'ibihugu byose bigomba gukora bishyigikira iyo ideology ikarishye ya FPR ya gitutsi, y'agatsiko k'Abatutsi. Ese iki kintu abantu barushaho bate kukirwanya? Ese ubu ko nk'ukuntu tumaze kubivuga,
kubi ikiza gukurikiraho ni uko Kagame azarushaho gukoresha imbaraga ze zose zishoboka, zaba iz'amafaranga, iz'ubutegetsi, iz'uko agera hirya no hino aho tutagera, aho yakoresha uburyo bwose bushoboka. uwo muraza kubibona, araza kubishyiramo ingufu cyane, kubera ko ndahamya ko mu bintu byigize bikangaranya Kagame muri iki gihe cyose cyabayeho mu butegetsi bwe kuva muri 1994, nta kintu cyaba cyamuhungabanyije kirenze iki ngiki. Kuko nkinamukorera nari nzi yuko ikintu nanamufashagaho cyane, wenda nicyo yari anantezeho cyane kugeza igihe yabitekereje ukundi, ni nicyo ngicyo cya pozisiyo z'Ubwongereza cyangwa se z'Abanyamerika. Kuri we ni ikintu gikomeye cyane. Ese twebwe turabibona dutyo? Ese twebwe twarushaho dute kugikoresha kugira ngo dukomeze mbese urugamba rw'Abanyarwanda bariho rw'icumi? Ku byo abantu bavuga barorongotana bavuga nyine ngo ko hari izindi nyungu abantu bakwiriye kureba zo twatereta, nta zindi nyungu zirenze inyungu z'Ubunyarwanda. Niba utaramenye yuko inyungu z'Umunyarwanda ariho dutangirira, ari naho turangiriza, iz'abandi niyo dufite kuganira nabo kugira ngo tugire ibyo tubakemurira, ariko icyo dushingiraho ni inyungu zacu. Ubu mbere y'uko ibi bintu by'icyorezo cya coronavirus kiza, isi n'ubundi yari yatangiye guhinduka, ariko iyi coronavirus hari byinshi izahinduraho ku isura y'isi. Haracyari kare, ntabwo tuzi neza uko isi izaba imeze n'umunsi cyarangiye. Ikigaragara cyo rero ni ikihe? Na mbere y'iyo coronavirus itaraza na nyuma yayo, ikigaragara ni uko isi ubu ngubu iriho irahinduka. Ntabwo ibihugu, cyane cyane ibi bihugu byo dukunze gushyira hamwe tukita ngo ni ibihugu mpatse ibihugu, ariko nta gihugu kibishoboye kitaba mpatse ibihugu kuko ibihugu bigendera ku nyungu zabyo, ibyo bita national interest, inyungu z'igihugu. Mu rubuga mpuzamahanga, iyo hatari igihugu cy'igihanganye cyane gishobora gutuma ibindi bihugu bikora icyo cyifuza, cyane cyane ibyo bishoboka iyo hari za empires empire, bene bya bihugu empire, sinzi uko umuntu yakita mu Kinyarwanda, nta jambo nzi rya empire uko yitwa, ariko igihangange iyo ari cyo cyonyine nta jambo tugira rya empire, ariko ni nk'uko Abaroma bari bameze, nk'uko kigereranyo ko Abaroma bari bameze. Icyo gihe amategeko n'ibikorwa byose n'ibyo ushyira imbere na za principe na valeur ushyira imbere ni ibintu byo uko ubishaka. Ariko iyo ari ibihugu byinshi nk'ukuntu tumeze ubu ngubu, n'iki gihangange nka Amerika, cyane cyane aho nyuma ya cya gihugu bitaga Soviet Union, Union Soviétique, cy'Abarusiya cyariho aho gisenyikiye muri 1989, nyuma ya 1989, ubu bihugu mbese niyo hari igihangange bagira icyo bita balance of power. Ni ukuvuga ngo buri mwe abareba uko inyungu ze aho zigarukira n'aho zitangirira, mukagerageza kubalansa no kuzanamo akantu ka equilibre kugira ngo mwe kurwana ngo mugire byinshi musenya. Ubu rero n'isi irimo Abashinwa, irimo Abarusiya, irimo ibyo bihugu by'i Burayi, irimo Abanyamerika, irimo ibihugu bizamuka nabyo nka za India n'ibindi bihugu bifite uburemere ariko wenda bitana, Abadage, Abafaransa, za Japan n'ibindi. Iyo si rero ubu ngubu ntabwo ibihugu cyane cyane abantu bakivuga ngo Amerika ngo n'Abongereza, ibyo bihugu byo mu Burayi byavuga ngo biza mbese kubera valeurs za demokarasi zijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ibindi. Ntabwo ari byo bigenza ibihugu muri iki gihe. N'Ubushinwa
abantu mbona cyane cyane abanyafurika cyangwa se abarusiya ngo reka noneho ngo tujye ngo twiyegereze abashinwa ngo twiyegereze n'abarusiya nabo ni nk'uko nguko bashobora kuba wenda bashaka izo za diyama n'ibindi n'akandi gaciro bakubonaho cyangwa se impamvu geopolitique baba bagutegerejeho, ariko wowe nk'umunyarwanda utaramenya neza inyungu zawe uko zihagaze n'ibyo wifuza, cyane cyane ku gihugu cyaciye mu bibazo nk'ibyacu, noneho kirimo icyo ibibazo by'amateka yacu, ariko birimo n'ibintu bya vuba aha ngaha cyane, birimo izo jenoside, ko habaye jenoside y'abatutsi hakaba jenoside y'abahutu. Icyo kintu utaragisobanukirwa neza, none se abo bandi uzagenda ujya kubasonga mufatanye mu biki? Niba utaramenya neza ko aho ushingiye ari kuri ayo mateka yawe, kuko burya inyungu z'igihugu gishingira ki? Inyungu z'abantu bari mu gihugu runaka zishingira ku ki? Zishingira ku mateka yabo, bishingira ku muco wabyo, bishingira kuri inyungu zijyanye n'ubukungu ziba zifuza. Bagomba kuba bishingiye kuri politike y'igihugu, uko politike y'igihugu imeze, bigashingira ku ngufu za gisirikare muba mufite n'ukuntu wifuza abo mukwiriye kubana n'abakwiriye kuba abanzi banyu, uko abo murwana nabo ni bande, cyangwa se uko mubafata ni ukuhe. Ntabwo rero inyungu z'igihugu, inyungu z'abantu ntabwo ziva aho ngaho nk'amana mu ijuru ngo ari ibintu biza ngo bibagwe hejuru, biba bifite iryo shingiro. None se wakwibaza uti twebwe mu Banyarwanda aho tugeze mu mwaka w'ibihumbi 2020, inyungu zacu ese zabiziye? Inyungu za FPR DMI, niba ushaka kumenya inyungu za FPR DMI, wenda uretse n'ibyo twese tuziranyeho bikorwa mu gihugu, uko abanyarwanda bamerewe mu gihugu, cyangwa uko abaturanyi bacu mu karere bamerewe, ugende usome icyo cyemezo cyafashwe n'iyo nama rusange ya Loni, iyo abanyamerika n'abongereza bagize icyo bavugaho, usome izo ngingo, uramenya neza imyifatire ya FPR-DMI, umenye inyungu zabo uko zimeze, uko politike yabo imeze mu gihugu, umenye na diplomasi bagomba gukora hanze uko imeze. Ni rwose ndagisaba abantu kugira ngo izo ngingo ntabwo zigeze ku mapaje 2, abantu bazazisome barahita bamenya neza uko FPR-DMI uko iteye, n'ibyo yifuza, n'ibyo ikora, n'ukuntu ibangamiye abanyarwanda. Twebwe rero nk'abantu bifuza ko u Rwanda ruhinduka, tutarashobora guhuriza hamwe ngo twibaze ngo ese niba FPR koko iteye itya, turahangana nayo dute? Icyo ngicyo rwose ni ikintu cy'abantu bagomba gutangira naho ibintu byo guhuzagurika, abantu bavuga abarusiya, abashinwa, Museveni. No, uko twebwe ibyo twifuza ni ibihe? Kuko tumaze guca mu bintu byinshi, imyaka irenze 100 kuva Abadage baduka mu Rwanda bagasimburwa n'Ababiligi, tukagira uburyo twabanye n'iyi Loni yatubereye ikibazo kugeza kuri aya magingo, hakaza Abafaransa mu Rwanda, ubu tukaba tugeze ku Bongereza n'Abanyamerika, tukaba tuzi ibibazo buri gihe iyo dutekereje ngo abanyamahanga ngo bazadukemurira ibibazo. Museveni ntabwo yadufashije buhoro tujya ku butegetsi, ahubwo ubutegetsi butugeze twese turahazi, nawe aho bumugeze arahazi. Ubundi tugatekereza wajya mu Barundi badufasha, ubundi tukavuga ngo wajya mu Baswahili, ngo Abaswahili badufasha, ubundi ariko wakwegera Afurika y'Epfo yadufasha. Iyo mvugo yo kuvuga ngo abanyamahanga badufasha iki, ntabwo isubiza ikibazo cyo abanyarwanda dufite, ahubwo twakabaye tuvuga ngo ikibazo dufite ni ikihe,
twebwe abanyarwanda uko twagikemura ni ukuhe? ese n'umunyamahanga w'inshuti waba yifuza kudufasha yadufasha kubiki? kuko icyo ngicyo tutaragikemura, ndababwiza ukuri nta kintu, ntaho tuzaba tuba dusa nk'aho twandika ku mazi. nta gihe ibintu bizahinduka ngo bitugirire akamaro twese nk'abanyarwanda twivure indwara yo turwaye, icyo ngicyo tutaragisubiza. ibyo rero byantuza by'abongereza n'abanyamerika bije mu gihe isi irimo guhinduka. ntabwo tuzi neza iyi si uko izaba imeze ejo bundi. icyangombwa rero cyo mu kwitegura uko yaba iteye kose, icya mbere ni ukurushaho kureba akababaro k'abanyarwanda bose tutabatandukanye. n'ibyo by'abanyamerika n'abongereza bakoze ntabwo ari bo babyibwiye, kuko ntabwo ariyo pozisiyo yo barimo igihe cyose. barahindura kubera ko hari ahenshi ibikorwa byagiye bikorwa mu buryo butagaragara, kuko diplomasi niko iteye. ubiba imbuto ugatekereza imyaka 20. nta wari uzi ko ubutegetsi bw'abasoviyeti bwagiyeho muri 17 1917 bwari kuzavaho hafi imyaka 70 gusa, bukavaho muri 89 cyangwa 90. ibikorwa byakozwe hagati aho ngaho by'ababurwanyaga, cyane cyane ibikorwa bitagaragara mu rwego rwa diplomasi. niko ubutegetsi twagenda tubivuga, ingero ni nyinshi cyane. habaza ibihugu byagiye bigira ubutegetsi bukajyaho bukazongeraho bukavaho. igice kinini uko bwagiye buvaho, ntabwo hafi byose byagiye bivaho kubera intambara, ariko byagiye bivaho kubera ibikorwa mu rwego rwa politiki, ibikorwa mu rwego rwa diplomasi, ariko ibikorwa byose bishingira ku byifuzo by'abaturage bagomba kuba ku isonga byo ku bikorwa nk'ibyo ngibyo. amaherezo bikazagira ingaruka, ubutegetsi bukazahirima. ariko abantu bagomba no kwibanda cyane gutekereza kuvuga ngo ubutegetsi burahinduka bukavaho, ariko ibikorwa nyuma y'ubwo butegetsi bibibihe, byubaka iki? ese bizaramba? ese bizagira inyungu ku baturage bose? cyangwa se ingoma no guhindura imirishyo nk'ukuntu mu Rwanda bikunze kutugendekera, buri gihe tugasa nk'aho twongeye gutangira kuri zero. ni icyo ngicyo nagira ngo wenda mbe ndangirizaho. 6 days, sinzi niba hari ikindi kibazo waba ufite cyangwa se wanyunganiraho. ndagushimiye cyane Dr. Theogene Rudasingwa ku bitekerezo bikomeye cyane utanze muri iki kiganiro. nsaba bagikurikiye niba hari abafite ibibazo bifuza kubaza ko babitwoherereza, nabyo tukazabigarukaho. koze mbese ushoje iki kiganiro neza, werekana cyane cyane ukuntu iki kibazo cy'abanyarwanda banyurwa amanuma akabaye kose, bakumva urugendo rwose rwarangiye, cyangwa se bagakeka ko akaraye kavuzwe uyu munsi ariko katumye urubuto rukura rukera. ni nk'igiti mbese kikaba kirakuze umunsi umwe, kikazana amashami, kikarabya, kikazana imbuto zikera, abantu bakaba bariho bazisarura mu ijoro rimwe cyangwa se mu kwezi kumwe. ugasanga ibintu abantu baba barakoze imyaka myinshi mu buryo butanagaragara, mbese imbuto zabyo ugasanga abantu bazibona bakavuga bati ibintu byarangiye, urugendo twarurangije. nyamara ntibamenye ko nabo ubwabo hari ibyo bakwiye gukora kugira ngo n'izo mbuto babe bazibyaza n'umusaruro. nabo ubwabo mu by'ukuri banamenye icyo bakeneye, icyo bashaka icyo ari cyo, kuko abantu bagenda ni nko kugenda umuntu atazi iyo agana. ntabwo wazarangiza urwo rugendo utazi aho ugana. ikindi nanone, kugira ngo unamenye aho ugana udasubiza amaso inyuma ngo urebe n'impamvu uriho. nkatwe turi impunzi, turi mu mahanga, turiho turangara hirya no hino. hari impamvu zabiteye,
hari impamvu zabiteye za politiki mbi, ariko n'izo za politiki mbi hari politiki n'izi natwe twagiye dushyigikira, hari izo twagiye tubamo nyuma zikaza kugaragara ko ari politiki mbi natwe tukangara, ariko mu by'ukuri ugasanga umuntu adasesengura ngo ageze kure arebe izo mpamvu zatumye ibintu bimera nabi uko bimeze, noneho ngo arenge bwa bwoko akomokamo abirebe nk'umunyarwanda ushakira igisubizo igihugu cyose. Igihe rero umuntu avuga ngo arashaka guhindura ibintu mu gihugu atubura amaso ye ngo arebe ageze kure nk'aho ngaho, ntacyo ashobora guhindura. Anagize n'amahirwe akabisitaraho akabibona, yakora nk'ibyo ariho akuraho, cyangwa se akaba yakora n'ibibi kubiruta. Aho uvuze rero uti umunyarwanda, abanyarwanda baharanira guhindura ibintu mu gihugu, baharanira ko mu gihugu haza amahoro arambye, ni barusheho kureba, gusesengura, bumve amaso, barebe bageze kure cyane, kandi barebere umunyarwanda wese, batarebeye ubwoko baturukamo, batarebeye umuryango wa politiki bahozemo, batarebeye umuryango wa politiki se barimo ubu ngubu wonyine, ahubwo barebere igihugu. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane, ku buryo nk'uko twigeze kuvuga rwose ko dukwiye gukora ikiganiro ku bijyanye n'ibyo mu cyongereza bita za elite, bijyanye n'abantu navuga nk'abantu mbese bari imbere y'abandi, bayoboye abandi, cyangwa se bifuza kuyobora abandi, bari mu buhungiro, abayoboye imiryango ya politiki cyangwa se n'ibindi. Imitekerereze cyangwa n'imikorere ukuntu igomba kuvugururwa kugira ngo abantu mu by'ukuri ibyo bifuza gukora babe banabigeraho. Kuko umuntu iyo aticaye hamwe ngo asubize amaso inyuma arebe ibintu abisesengura bishyikire, birumvikana ko ashobora gukomeza urugendo akamera nka ba bandi Bibiliya ivuga bari bavuye mu Misiri bakagera aho bagomba gusohokera, bakajya baharenga bagakomeza bakazenguruka bakamara imyaka 40 mu butayu, noneho bakazabona inzira yo gusohokamo, benshi mu bari bari ku isonga barashize. Ni ikibazo rero gikomeye cyane, noneho ukibaza impamvu amateka agenda ahora yisubiramo, abantu ntibavuge bati ibintu turiho tunyuramo ntabwo ari ubwa mbere bibaye ku isi, ahandi byagiye biba byakemutse gute, ahandi igihugu cyakomeretse kikagera ahantu kure cyane, ahantu hababaje, byagenze bite kugira ngo igihugu cyomorwe, mbese gishobore kongera kwiyubaka nk'igihugu, abenegihugu babumwe, bafatanye, batera imbere. Hari nyine ubwo busesenguzi abantu ntabwo bukora, kubera ko kenshi agahinda, akababaro barimo n'ubuhunzi bituma abantu batekereza bya biri mu kinyarwanda bita inkero ngufi. Ubundi bacaga umugani w'inkero ngufi yamaze abana b'abatwa. Nyine ubwo ni ukuvuga inzira ibangutse, mu cyongereza bita shortcut. Inzira ibangutse, ugasanga abantu ari cyo kintu bahanze amaso, aho kugira ngo batekereze ikintu gishobora gutuma umunyarwanda uwo ari we wese yazibona nk'umuntu w'umunyarwanda koko, akabona ko icyo umuntu ariho aharanira ari ikintu cyamuha amahoro arambye mu gihugu cye. Nk'ubwo abantu baravuga bati politiki ya FPR-DMI ni politiki y'agatsiko, ariko mu by'ukuri bakavuga bati ibi byavuyeho nibyo byari byiza, ariko bakibagirwa ko nabyo byari politiki y'udutsiko. Ugasanga noneho bo agatsiko noneho agahari kubera ko atari akabo, atakibamo, atahuje ubwoko n'abakayoboye, ugasanga ka gatsiko arakabona nabi, noneho akumva agatsiko aturukamo cyangwa se kari kayobowe n'abo bahuje ubwoko ko ibyo kakoraga abyemera. Uwo muntu se azahindura ibintu, azabihindura ate? Ni ikibazo gikomeye cyane kigaragaza yuko no mu mitekerereze yacu usanga mbese ari nk'ibintu by'ibihindugembe. Abantu ntusange batekereza ngo barebe bagize kure, barebere igihugu cyose, noneho banarebe n'izo za politiki zatumye n'abantu bagera aho bageze, hakaba jenoside mu gihugu, hakaba ubwicanyi ndengakamere, hakaba ibintu byose nk'uko tubivuga. Nagira ngo rero ngushimire cyane ku kiganiro cyiza umaze gukora, ku bisubizo byiza umaze kuduha, nanibutsa abatwumva ko iyi radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, mu kiganiro
Amerika n'Ubwongereza bati twibuke jenoside yo mu Rwanda tutavangura abayizize. Ubwo twavugaga ariya mabaruwa yanditswe na ambasaderi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza bandikira perezida w'inama rusange y'umuryango w'abibumbye ku 20 Mata umwaka wa 2020 bavuga bati abazize jenoside yo mu Rwanda si Abatutsi gusa kandi n'abandi bagomba kwibukwa mu gihe nyine tuganira mu gihe tugomba kwibuka cyangwa tukaganira kuri jenoside yo mu Rwanda ko tugomba no gutekereza ku mpamvu zatumye nabaho n'ibyajyanye n'iyo jenoside kugira ngo mu by'ukuri abantu ibyo baharanira byo kugira ngo iyo jenoside itazongera kubaho kuko bigira ireme kugira ireme nuko icyayiteye kirandurwa burundu kikaranduranwa n'imizi yacyo. Icyo rero bakoze iyo ntambwe bateye niyo twanditse ibaruwa nyine tubabwira ibitekerezo dufite aho ngaho, ndetse tunibutsa ko atari ubwa mbere ibyo bihugu bibwirwa ibintu nk'ibyo ngibyo no mu nyandiko, ndetse dutanga urugero ku nyandiko we Dr Theogene Rudasingwa wandikiye Perezida Obama na Minisitiri w'Intebe Cameron ubabwira nanone kuri iyo politiki yabo yo gushyigikira u Rwanda mu buryo batareba kure ngo barebe inyungu z'igihugu ko ziteye, ahubwo bakareba bagashyigikira agatsiko ka FPR-DMI batitaye ku nyungu z'Abanyarwanda, unerekana yuko nyine nibatabikosora ko hazava ibindi bibazo bikomeye cyane mu gihugu. None bageze ubwo bavuga bati koko hari ikibazo, ariko nabwo nubwo bivuga gutyo, nubwo nubwo abenshi muri opposition batavuga rumwe na leta ya Kigali bavuga bati twatsinze ibintu byagenze neza noneho byabihanganye byakangutse, ariko ntibanarebe ko umwanzuro wafashwe n'inama rusange y'umuryango w'abibumbye, uwo mwanzuro urakarishye ni ukuvuga ko hari akazi kagomba gukomeza gukorwa kugira ngo ibyo bintu birusheho gusobanuka, birusheho mbese ukuri kurusheho kugaragara no kumvwa n'ibyo bihugu bigomba gufata iyo myanzuro. Nagira ngo rero nshimire abaduteze amatwi, mbashimire ko nyine bumvise kino kiganiro cyacu kandi mbararikira n'ibiganiro tuzakomeza muri iyi minsi. Nkaba ngushimiye nyine nanakwifuriza ijoro ryiza. Ubanza aho ngaho biracyari umugoroba, hano twebwe mu Burayi tugeze hafi saa 6 z'ijoro, mwebwe ngo ndibaza ko muri mu masaha 9, muri mu masaha 11, saa 11 ndibaza nyuma ya saa 6, twebwe ubu tugeze mu masaha 6 y'ijoro. Nagira ngo ngushimire, nsezere abaduteze amatwi, nanabararikira ibiganiro byacu by'ubutaha. Barakoze.